General James Kabarebe, umugabo w'imyaka 64 y'amavuko. Uyu yabaye umugaba w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ndetse anaba umugaba w'ingabo z'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni ibintu navuga ko byabaye rimwe gusa mu mateka y'isi, aho navuga ko ari we wabaye umugaba w'ingabo z'ibihugu bibiri bitandukanye. Kuri ubu ngubu ndagira ngo tubashe kuba twagaruka kuri amwe mu mateka adasanzwe y'uyu mugabo General James Kabarebe mwagiye mukunda muri benshi, ndetse tubashe kurebera hamwe imitungo idasanzwe uyu mugabo yigwijeho. Dore ko uyu mugabo n'ubundi yamaze kuba yahabwa ikiruhuko cy'izabukuru ya kuba Perezida Paul Kagame nyakuba cyangwa se umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ni byishimo ngo tubashe kuba twabirebera hamwe muri iki kiganiro. Gusa icyo ngusaba na kindi nta nubwo kigoye, usibye kunega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe. Nabwo bigoye ni ukureba ngo munsi ya video urabona hano hari akabuto k'umweru kanditseho akajambo subscribe, ahunga ko gakandeho inshuro yonyine gusa. Urabona utundi tujambo dutatu turi utundi kutuzogera, emeza kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe uzajya ukibona mu ba mbere, ndetse tuzarushaho no kwitubana 6-5 mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye tukugezaho umunsi ku munsi. Niba amaze gukanda subscribe nenge nguhaye ikaze muri iki kiganiro cyacu. General James Kabarebe, umugabo w'imyaka 34 y'amavuko. None angana nakubwira ko yamaze kuba yahabwa ikiruhuko cy'izabukuru ni nyakuba Perezida Paul Kagame. Ni nyuma yuko n'ubundi yakomeje kugenda akora inshingano ze neza cyane, ni inshingano yarashinzwe za hano mu gihugu cy'u Rwanda zo kuba umugaba w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Kuri ubu ngubu ndagira ngo tubashe kurebera hamwe rero imitungo idasanzwe uyu mugabo yigwijeho. Dore ko yakomeje kugenda aba umunyabigwi cyane, ndetse afite n'amateka akomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Amwe mu makuru n'ubundi avuga ko uyu mugabo yagiye kundwa cyane n'abaturage bagiye batandukanye, ndetse agakomeza kugenda ab'intwari hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Kuri ubu ngubu rero bikavuga ko afite imitungo igiye itandukanye, ari nayo ngira ngo tubashe kuba twayirebera hamwe mu buryo burambuye. Afite imitungo myinshi igitandukanye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ndetse no mu Rwanda afitemo imitungo igitandukanye, ari nayo tugiye kuba twarebera hamwe. By'umwihariko imwe mu mitungo idasanzwe niyo tugiye kuba twarebera hamwe, by'umwihariko nk'imitungo navuga ko ifite agaciro kadasanzwe, ndetse imitungo ihambaye cyane. Dore ko uwagaruka ku mitungo yose y'uyu mugabo n'ubundi atabasha kuba yayirondora, ariyo mpamvu tuvuze tureka tubashe kuba twarebera hamwe imitungo imwe n'imwe igiye ihambaye ndetse ifite agaciro kadasanzwe. Muri uyu mutungo turaza kuba twahera ku nzu ye idasanzwe n'ubundi iri hariya mu mujyi wa Kigali. Ni inzu ifite agaciro ka miliyari zigera muri 3, ni amafaranga navuga ko atari makeya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa nituva kuri inzu iri Kigali turaza kureba indi inzu ya etage iri hariya mu gihugu cya Amerika. Bivugwa ko n'ubundi ari inzu navuga ko idasanzwe yahagaze agaciro ka miliyari zigera muri 5. Ni imitungo igiye itandukanye ndetse ifite agaciro kadasanzwe. Dore ko uyu mugabo n'ubundi afite imodoka nayo navuga ko irenze cyane cyangwa se ifite agaciro kadasanzwe, kuko ari imodoka nk'ihagaze agaciro ka miliyari. Umugabo ufite ibigwi byinshi ndetse akagira n'amateka adasanzwe, niwe wabaye umugaba w'ingabo z'ibihugu bibiri bitandukanye, aho yabaye umugaba w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ndetse akanaba umugaba w'ingabo z'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibintu n'ubundi byakomeje kugenda bifatwa ngaho n'ubundi ari ibintu bidasanzwe hano kuri isi ya Rurema. Dore ko n'ubundi ari uyu nguyu wabashije kuba yabikora wenyine, General James Kabarebe. Ni umugabo ufite amateka adasanzwe ndetse akagira ibigwi bidasanzwe, ari nabyo tugiye kuba twagarukaho muri kiganiro. Ubashe kuba wamenya imitungo igiye itandukanye n'ubundi nawe yagiye yigwizaho. Ni imitungo ifite agaciro kadasanzwe, ndetse ni nayo mpamvu ngira ngo tubashe kuba twabirebera hamwe, tubashe kuba twareba by'umwihariko imitungo idasanzwe cyangwa se imitungo ifite agaciro gahambaye cyane. Dore ko uwareba imitungo iyo ariyo yose atunze atabasha kuba yayivuga cyangwa se atabasha kuba yayirondora muri kiganiro gitoya cyangwa se kigufi cyane. Icyo ngusaba n'ubundi usibye kunega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe, ubundi nanjye nkakuvira imuzi n'umuzingo imwe mu mitungo idasanzwe uyu mugabo afite hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Dore ko n'ubundi n'izina rye naryo ryarenze imipaka, ndetse rikaba rikomeje kugenda rikundwa n'abaturage benshi cyane bagiye batandukanye, bitewe no kuba yarabaye intwari y'igihugu cy'u Rwanda ndetse akanaba n'intwari y'igihugu cya Kongo. Byinshi tugiye kuba twabirebera hamwe muri kiganiro cyacu.
General James Kabarebe afite inzu idasanzwe mu mugi wa Kigali. Ni inzu n'ubundi asanzwe atuyemo we n'umuryango we. Aho ari inzu n'ubundi ihagaze gaciro ka miliyari zigera muri enye z'amanyarwanda. Ni mu gihe afite indi nzu idasanzwe mu gihugu cya Amerika, akaba ari inzu bivugwa ko n'ubundi ifite agaciro ka miliyari 5 z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Imwe mu mitungo igiye itandukanye uyu mugabo yagiye yigwizaho kandi ihambaye cyane harimo n'imodoka navuga ko idasanzwe n'ubundi imodoka navuga ko ari imodoka zigendwamo n'abakomeye nk'uko nawe ari umuntu utiyoroheje. Ni imodoka n'ubundi ifite agaciro ka miliyari zigera muri 6 n'amafaranga atari makeya hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse uwayaguha wowe ushobora kuba wayajya cyangwa se ukabasha kuba wayakoramo cyangwa se ukabasha kuba wayifashisha mu buzima bwawe bwose, akabasha kuba yanagutunga. Uyu mugabo akomeje kugenda agarukwaho cyane nyuma y'uko n'ubundi ashimiwe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, akabasha kuba yamuhereza ikiruhuko cy'izabukuru bitewe n'ukuntu yagiye yitwara neza mu nshingano ze. Gusa ibi ngibi bikaba bibaye nyuma yaho n'ubundi undi muvugizi cyangwa se uwahoze ari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda uwo nguwo na wundi ni John Bosco Kabera, nawe bashije kuba yagira gucya agakurwa ku nshingano ze. Ni ibintu mu by'ukuri byo bikomeje kugenda bibaza abantu be cyane bagiye batandukanye, kugeza kuri ubu ngubu bakaba bakomeje kugenda bibaza ku mpamvu uyu mugabo nawe wagiye kundwa n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda yamaze kuba yakurwa ku nshingano ze, ndetse kuri ubu ngubu rwose bikaba bikomeje kugenda biba amayobera ku bantu be cyane bagiye batandukanye bagiye bamukunda ari benshi cyane. Gusa ni impinduka zidasanzwe ndetse zirimo kugenda ziba mu buryo bwa gitunguro, benshi bagakomeza kugenda batangaza amakuru adasanzwe ndetse atumvikana bitewe n'uko n'ubundi akomeje kugenda hagaragara impinduka zidasanzwe haba muri polisi y'igihugu cy'u Rwanda ndetse no ku ngabozi y'igihugu cy'u Rwanda RDF. Gusa none ahangaha n'ubundi icyo turimo kugenda tugarukaho cyane ni ku ngabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF cyangwa se ku muvugizi we waho cyangwa se kuhoze ari umugabo w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ariwe General James Kabarebe. Ku mitungo ye idasanzwe ikomeje kugenda ivugisha abantu benshi cyane. Gusa ni imitungo n'ubundi yaharaniye kugira ngo abashe kuba yayigeraho. Nyuma y'imodoka cyangwa se n'inzu bidasanzwe tugiye kuba twarebera hamwe zimwe mu nzu zidasanzwe n'ubundi asanzwe atunze cyangwa se yamaze kuba yakubakisha mu mugi wa Kigali agenda yifashisha mu kugenda azikuramo amafaranga agiye atandukanye, haba ku bantu bakodesha cyangwa se no ku bantu bagenda bagira